ugasunika mo gakeya ukageza ugashyiramo umutwe wa w'imboro wageramo ukagisunika gahoro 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 icyo gihe umugabo umugore aba yumva biryoshye kandi n'umugabo bimuryoheye rwose mujye mubikora gake gakeya nibyo byiza biranafasha bigufasha hagati n'umugore wawe kandi nawe bikagufasha urumva ko ibyo bintu biryoshye ikindi ku bagore batwite ikintu wabafasha kugira ngo umugore utwite ugomba kumuha buri kimwe cyose akeneye ariko namwe mwa bagore mwe nimukazajya mukabye ngo nuko tubavugira ngo nimurangiza ngo mukabye ngo ngasheri ngo nshake iki buri sogonda buri sogonda reba ikintu ushaka ubona gikwiye kuba ugishaka ugifate ubundi ibintu bigende neza ikindi umugore utwite ikintu wamufasha buriya mu gitondo wowe mugabo ufite umugore utwite mu gitondo ubyutse agasanga wamuteguriye utuntu two kurya mu gitondo katumuha ukamujyana muri dushe nyine ukamuha keya zose zishoboka icyo gihe rwose yirirwa ameze neza n'umwana mu nda bavuga ati meze neza papa yanyitayeho nubwo ntaramubona naraza ngo mubone ariko rwose uba ubona ko bimeze neza ibineza neza biri ku munwa yisetsa setsa buri kimwe cyose ikindi ukuntu warongora umugore utwite ukamurongora akarangiza kandi yishimye ushobora kuba muryamye navuze inda ikiri ntoya ntabwo navuze inda nini kuba muryamye wakumva uri kubishaka cyangwa wowe abishaka ukaba wafata cya gitsina cyawe ukajya ugikoza kuri rugongo yiwe gake gakeya gake gakeya akumva ni byiza wakumva ageze aho ashaka ko ayumviramo imbere ugasunika mo gakeya ukageza ugashyiramo umutwe wa w'imboro wageramo ukagisunika gahoro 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 icyo gihe umugabo umugore aba yumva biryoshye kandi n'umugabo bimuryoheye rwose mujye mubikora gake gakeya nibyo byiza biranafasha bigufasha hagati n'umugore wawe kandi nawe bikagufasha urumva ko ibyo bintu biryoshye ikindi ku bagore batwite ikintu wabafasha kugira ngo ntabe yakuramo iyo nda wa mugabo we nutera umugore wawe stress akagera aho akenera gukuramo iyo nda uzaba wakoze ikosa rihambaye ujye umucunga ko hato na hato atazajya arya ibinini kuko hari ibinini bimwe na bimwe umuntu ashobora kurya bigakuramo iyo nda cyane cyane nka biriya byawe n'ubundi abagore dusanzwe tunywa ku bagore dusanzwe tunywa biriya byawe umugore wawe numenya ngo aratwite ukeneye kabyara n'ibiba biri no mu iyo nzu uzareba ahantu bishyira wabitanga wabijugunya ni uburenganzira bwawe kuko aramutse atwite ukamutera stresi akabinywa iyo nda yahita ivamo rwose stresi uzajya uyimurinda icyo gihe nubikora uko nguko
usaba ukoze kandi nawe si nkuyu nkubwiye ngo ujye umutera stress ahubwo ujye ushaka ikintu cyatuma atayigira kuko kugera stress rwose ni bibi ndabizi ni bibi cyane ubwo rero mujye mukomeza mwirinda icyatuma umugore wanyu ahangayika cyangwa se yaba yakuramo inyundo ikindi kurongora umugore wawe cyane kwa kundi uburi kumucumita ukamucumita cyane rwose ni bibi byatuma yandivamo nakubwiye ngo niba ushaka gushyiramo imbere imboro ushaka gucumita jya ushyiramo umutwe w'imboro ubundi ucumite gake gake apana cyane nugira cyane rwose bizaba bikurangiranye ikindi numva mwakora umugore utwite ikintu yakora kugira ngo inda imere neza mu gitondo ajya abyuka ujye ubyuka unywe agakoma unywe urye umuneke itunda ikinyomoro ibintu nk'ibyo nyine by'imbuto ubirye urye na avoka kugira ngo umwana amere neza kandi akure neza igihe cyo kuvuka nage nikigera rwose ndakeka ibyo bintu uzajya ubikora buri mu gitondo igihe cyo kuvuka nikigera uzasanga ufite umwana mwiza cyane kandi ikindi nk'umukobwa utwite adafite umugabo cyangwa umugore rwose ujye wihangana ugerageze ushake umuntu w'inshuti yawe mube mwarongorana kugira ngo akurakuze iyo nda umwana azavuka ameze neza kandi umubwire ati nubwo ujye kundongora ndatwite ndongore gakeya kugira ngo utabangamira umwana wanjye kuko iyo ubundi kurongorwa utwite bifasha umubyeyi agiye kubyara abyara neza nta kibazo ntago bimukora ariko iyo umwana batamukurakoje iyo nda yo batayikurakoje ujya kubyara umeze nk'isugi ugasanga biraruhanyije biruhije abaganga kandi wakabaye urongorwa ukazajya kubyara umeze neza rero murakoze kunkurikirana iki kiganiro mba nabateguriye mba nagiteguye nashyizemo ubushishozi ibyo mba nababwiye byose mba nzi ko ari ukuri gusa rwose mujye mugerageza cyane cyane ku bagore batwita badafite abagabo mujye mugerageza murebe umuntu wakora kuzionda yanyu isajya ivuka imeze neza mutiriwe mu rushya abaganga kandi namwe ubwanyu muwamwirushya kuko ushobora kwanga kubikora wazajya kubyara bikakurushya kuyibyara kubera ko iyo nda batayikorakoje ese wakwishimira ko bakubaga mu gihe cyo kubyara cyo kigeze ibyo bintu ntabwo ari byiza njya numva ko ari n'ubumuga umuntu aba afashe niyo mpamvu nsenga Imana ngo nimbyara Imana izambabare sibazambage kubera ko nanjye hano harimo akabebe karimo karagenda kakura gake gakeya nanjye mfite sheri azajya agenda azabinkorera akora kuza kugira ngo umwana wanjye navuka azavuka ameze neza rero mwa bagore mwe ndabinginze mujye mwirinda kuba mwakora imirimo ivunanye kuba wajya muri dushe wambaye inkweto zinyerera kuko uguye hasi inda yahita ivamo ikindi kuba mwakora imirimo ivunanye nabyo mubyirinde bituma inda yavamo rwose
rwose mujye mubikora uko mba nababwiye nuko bagore mwirinde kunywa ibinini byose mubonye kuko ntago ari byiza iki kiganiro rero cyane cyane nagiteguriye abagore gusa n'abagabo bagikurikirana kugira ngo babwire abagore babo cyangwa abashari babo ubwo mwakoze kugikurikirana mukomeze munagikurikirana cyane mushishikariza abagore batwite kwitwararika neza murakoze ciao ciao.